ubukene bwabaye ikibazo muri sosiyete. Ngo sinzi umuntu wagiye ku matelefone ngo arangira atangira guhamagara abakobwa bose bo mu mujyi wa Kigali b'amasireyi n'abakibyiga. Muze mufashe The Ben agiye gukora video ngo murebe ukuntu umwaza yigaragaramo. Ngo abakobwa n'abahungu barahiye baratukura baravuga ati gufasha The Ben n'ubundi no gufasha umukapo. Bari bazi ko nsuti nirangira ari buvuga ati buri muntu wese nafata ijana ijana ngo nago. Yarazi ko muri buze muri benshi ngo ariko aya ngaya ndabizi ari bubakorane. Nguze ikintu cyabatunguye. Ngo basanze The Ben ngo ari ukumufasha byo kumufasha. Ngo kuko gripe yararangiye ngo yururira imodoka aragenda n'abadirekita ngo nta muntu n'umwe wigeze wemba. Guys mumeze mute se? Umva nanjye meze neza ariko ngende cyari gutekereza kuri biriya bintu n'ubu ngubu tuvugana biracyambabaje. Reba nk'uko abantu wenda batari bahari kujya muri shooting ya The Ben Man baraduhamagaye turishima turahinda nk'aba Vixen bisanzwe baratubwira uyu munsi The Ben afite shooting saa 8 muze mwambaye imyenda y'umweru ibiva turishima urumva ntago nk'uko dusanzwe tujya mu biraka batwishyuye ntago rero kumva shooting ya The Ben twumvaga ari ibintu birenze bitabaho ari hit ari amafaranga menshi tujyayo samunani emva twari tugezeho twahinze koko twahinze tuvuga uti noneho karafashwe emva turabyitabira turagenda samunani zigera duhari nyine barashutinga emva sha video birangiye hasanga he gutyo nimugoroba nyine dutangira nyine kuvuga uti kadutegereze turebe ukuntu The Ben agiye kudutamo mba buri muntu umwe kuri umwe buri muntu ajyajya mu modoka gake gake tukagira ngo wenda haru wasigaye babishinze kuza kuduha wenda ibyo biceri mba tugiye kubona tubona nta n'umuntu n'umwe usigaye kuri set turumirwa turataha twari tuzi ko tugiye gukura ibiceri bya danja wano nawe ibaze The Ben Man can you imagine tiger agata ubusutwa bwacu reka tubukomereze muri siporo rukaju na Lorenzo noneho nta kintu ari buze bambwira ngo hano hari umuntu ngo watwaye turu di Rwanda ngo rwose ngo igare akajya ryuriza imisozi akarimanura iyindi ngo bagera naho bamwambika izo bita za mayodo bido jone ngo ariko ntabwo ubukene bwigeze bumutenguha nawe ngo yatwaye turu di Rwanda ubukene nabwo bumutwara ngo aba bakinnyi batwaye za mayojone muri turu di Rwanda bari gutabaza ngo kuko nabo ngo ubukene bwatangiye kubambika za mayojone bari kwitundira amatafari mu bisanga bya Musanze ayiwe muri siporo se ko mbona harimo ubukene no mu miziki hakaba harimo ubukene turakora ikibaho reka dutangire twiyibire mu kwa mbere mbere ko turi Rwanda ba wadukoresheje interview ngiye na Bosco size Bosco Nsengimana ariko mu rwago hari amubyangabo ari gutwara amatafari ku igare rya Pinabara ejo hari umuntu wampaye amakuru yuko ngo atafata no kwicupa rya mugenzi we ngo asomeho ni umuntu atwaye turi Rwanda 2015 hano mu Rwanda nta n'uwakoze nk'ibyo yakoze nta n'uzazamuka nk'ibyo yazamutse turababaye nk'abantu bakina umukino w'amagare hano mu Rwanda turavuga tukabizira turavuga agaducisha mu bigori ukavuga ngo turi discipline kandi wavuze ukuri ingingo ikurengera kugira ngo urebe ko wabaho ikindi kintu none se iyo ukwezi kugeze ntago bahembwa ngo bazamaze amezi atatu badahembwa turebe ko biro bazazigarukamo twe dukorera ku mutima wo kwihangana nta n'izindi nyungu tubitezemo niba urugero niba n'amafaranga insimba mu gizi ya kamba tutayabona ibi ni nibyo tuzabona hari shampiyona nyafurika mu kwezi gutaha uyu munsi wenda nk'abakinnyi ibyo byose na muhiza ari muri navuga ngo ari muri sisiteme y'ikipe y'igihugu niba ari ugomba kujya muri shampiyona y'isi ibyo byose no muri shampiyona y'afurika baragutekereza iyo gahunda yo mwaba muri murongo wayo wo kwitangira kuyitegura nk'ubu ngubu ibyo wansanzemo nibyo byari biri kuyitegura ariko kubintegurira nta kintu nsige kizamfasha cyubaka umubiri kujyanye n'izo mbaraga zanjyana ndumurambo insimbura mu byizi yakamu tuvemo yaga ko yari kuba ari kumfasha none aha kwitegura ntayo twahawe
Jenda biwanura Gicho ngukundira umari nyota sha Uri kumwe n'abapapa Kirazira kwigunga Ufita biwaniye Gabakobwa n'abahungu b'ikigali barayikunda cyane we Ngo mama we Ngo jenda biwanura ryo Gicho ngukundira umari nyota sha Nabacuruzi ba Kigali nabantu batuye Kigali ndetse no mu Rwanda gose umuntu utayirangura cyangwa ngayigure muri botike nakina bafite ngo genda biwanura ngicyo ngukundira umari nyota sha haleluya Siti konsa buturarenze ungura design zireza twese tukariremba hanyuma ni printing na branding Siti konsa butiwe Siti konsa buturarenze ungura design zireza printing na designing hanyuma tukabyina wandika kubyapa yego wandika ku minara yego wandika ku modoka yego wandika ku bikombe yego ugashyira amafoto ya yego uko rwose urarenze we Siti konsa butiwe Siti konsa buturarenze ukora design zire The printing na designing hanyuma tukabyina Siti konsa printing na branding Siti konsa butireba kano gafu nje nzajya mbabwiye Yego yego kano gahayeshere wawe Yego kari ifoto ye Yego hano hari amagambo gashiraho ngo ni we rukundo rwandere ngo ni we boyfriend abandi bose ni ibikeri Tabuka ukamurya icyapa kinini. Ukacyana kinini. Ukakimanika muri stade cyangwa ukakimanika hehe muri Nyabugogo. Yego. Ukandika ngo ni we rukundo nabonye kandi. Nyine handu rukundo ruba rugicyutse nyine. Nubwo ushaka kwandika. Ushaka kurangira ibya sabiyu. Eh, ushaka kwandika kukiri cyaje cyose imyenda, ibyapa, aba munuza. None abacuruzi barabikeneye. Abacuruzi bakeneye. Birabyo abanyarwanda barimo barandika mu kome. Ngo tubwire usiti kwanza butikunda he. Yego. Mujye nyibabwira aho ikorera, babwire nimero zabo. Aho bakorera bakora Kicukiro munsi ya kiriya kiraro cya Kicukiro Center kuri stasi hari ya engine hejuru hari etage yanditse ngo city concept muri floor ya kabiri Kicukiro Center niho bibera ibi bintu rwose niho bikorerwa city concept gushyiraho urabona kanaga foto kanje urumva kanaga foto k'umuhiti urumva abahitinzi nyine umuntu ushaka kwiga hanze y'igihugu by'umwihariko mu birwa bya Maurice akaba ashaka kwiga computer science cyangwa tourism akiga afite akazi kabahemba hagati y'amadolari 500 n'igihumbi batwandikire kuri 0786355416 yego aho dutandukanira n'abandi biherero nuko iyo visa yawe itabonetse amafaranga turayagusubira yose ikindi ushobora no kujya ugiye kubasura muri hano n'ibindi byose tugushakira uburyo bwo kujyayo yego mukarebe ko ibyo tubabwira ibyo mu bukerarugendo yego so Umuringuni afite ikintu bita studio ya kasa mutwe abana bashaka kuririmba abana bashaka kuzamuka muri filime cyangwa mu bindi byose mu mwandikire kuri 0786355416 umuntu twazamuye ntasubira inyuma niko gupromora iki niko gupromora kuri YouTube uwari yenaga garuka n'umara ko twiteretse Baba rubahe nimero ya City Concept. Uko ngende ashaka kubaterekamo inkuru ya The Ben. Yego. Ndashaka kubaha inkuru ya The Ben. Yego. N'uyu mwana watwaye n'abana batwaye amagara muri za Tour du Rwanda. Yego. Ibana. Niho bagiye nimero ya City Concept. City Concept rero nimero yayo urumva ni 0788572 Yego. 9972 0 Yego. Ere dire de tama. Tindo do kinyo nyinyo ba. Yego. Ariko uyu munsi nkuru za The Ben mfite mbere. Ndazamurira umuka. Yeah. Uretse. Ariko nkuru za The Ben mfite akatwanye zishobora gutuma mera umuka. Hehehehe Ego zema Unendi kutaku uchene kumbi ni host Oya Zuru kumge Nje fiture ngandira kwa uchena Fiture ngandira kwa uchena Kwa kuna kuroja views million Eko kwanje sinda jira views million Yee Kurumba Fiture ngandira
Nyamuru za turayihera yo kabyara. Nyewe ngakubwira. Njya nyumva kaduhere ukintu kitwa ubuhanzi. Nyumva, nyumva iyi nkuru. Nyumva ya majwi, nyumva nese njya kubutsarane. Ndabanza nje ku. Njya bimbaho. Singo bese bira bintu bimbaho. Yego. Umuntu ukavuga ibintu byura mu negasiri yara. Uzikwa yarangiye man. Yarangiye. Yego, yego, yego. Kandi nika twamurangiye. Leo kuna nata tutarabaza. Kiturije. Ngaje ngonirejan. Gache. Arema kuri mapu. Kuri mapu. Ngabona igira yuzuri 2000. Kamera. Kamera. Kamera ni kubyenjoy. Aya bonya kaya rya mihene. Kwadi ya? Eh, erema. Yego. Ubu ni ubuhanzi muri rusange. Ubuhanzi muri rusange. Bwe wacu hano urumva. Ukuntu bumeze? Yego. Tumeze nk'abana b'imbata cyangwa b'inzoka. Kwera turimenya. Bacu mugandi gukerwana ngo akabi naho kajya. Imbwa ntigira iki? Umushumba. Akabi karimenya. Nimbwa ntigira umushumba. Akabi karimenya? Imbwa ntigira umushumba. Wowe nta mushumba ushumbye. Wowe nta mushumba ugira. Ari manager uzingira. Abije dakubura rwego. Eh ubuga nibwo musigaye bumbeshe. Bari abakurinda se. Bari abandinda. Uribuga urimbe ubwo bakurinda nda. Kuba gupfura bitemewe na. Ubuze ko harabo bitunze. Urumva? Yego. Rero kuba nimbwa rero nubwo kuba imbwa bitemewe na leta. Ariko birantunze. Kubimuka. Narabyandikishije muri RDB ubuga uraye. Urumva? Kwagi. Akabi Lubengo ukigira muri game ya hano mu Rwanda. Yego. Imani kamufasha showbiz yo mu Rwanda. Yego. Sindi buze kumera nka wundi ugira views ebyiri. Hanze atajya kuvuga ngo showbiz nyarwanda. Usanga umuntu akoze udufilime tubiratangiye kuvuga ngo sinema nyarwanda. Nange sindayimenya pe. Yego. Ariko ducemaze kumera. Yego. Turimenya. Buri muntu wese agerageza yuko yasaba yivinga mu bukene buyirimo akabamo ugasikama amafaranga make yashoboka ukigendera yego none n'abantu ngo aja kwango baracyeke amafaranga kuri The Ben yego ako ntago wazi ko The Ben buri uko ari kugenda bamunini ari nakibazo bikenera amafaranga bintu banabye icyo cyambere Ikibazo cya mbere cyabaye. Ubu ngubu rwose ngo ku kintu kitwa video. Ya. Ikibazo cya mbere The Ben wabona cyabaye kinini cyamusumbye kikaba gituma ana amafaranga ari kugenda mushiraho. Ushaka umugore mwiza. Amabunarari. Ntago ziriya nyashi zizi. Amabunarari. Ntago ziriya nyashi zizanwa n'amasenge. Oh yes. Ntago wasenga ngo umugore cyacu. Ntago wasenga ngo Imana igwicane nka kiri. Chenga cha cha debe na kuchizangwa na masenge. Ababunararya. Ramwana ziko. Abarwaze ku mukene bwawo. Ngo zabure cyara kiza. Na kare? Eh. Sare ka ugi. Ababunararya. Igi ukenye. Uramwana nkuri. Uje mureba nkureba mwijo. Ababunararya. Nakwambi. Ni modoka nabo. Ni wowe za Lamborghini ngo. Ni wowe za Lamborghini na gakanya. Cyangwa agaganya baguteretse baguhaye vewe. Yego. Cyangwa cyabanga bakagubizo bitazarendiro. Yego. Wayiso. Ni moto ubwayo kuva nyabugogo ugera nka kituki umwe nk'ibihumbi. Biri ufata umwana w'ikigari rero ukawumaza nk'iminota ngigera muri ngahe nk'umwisaha ukabari. Ubupfuye. Uribona abana basinze uribona umuntu aza yarize ngo. Bazuki imwe. Biri ubona umuntu igabango nagiye mu kabari ndya miliyoni. Abayamazemo iminota ingahe zugera? 3. Ubwo kuva mu miliyoni tukajya mu miliyoni kugeza mu gitondo. Odeka reka. Umwana mucisha mu kabari gusa. Icupa soka namwe. Sigura telefone kuri banki. Murakoze barakuvuga ati banki baragutelefona ngo dufate sa iriya mama. Kinzu wazimaze. Reka ngurabure. Icupa rimwe. Rero nta mwana. Kuba uvuga ngo The Ben sindi kubyumva neza. Yego. Kuko harimo ababyinnyi bari professionnel hariya. The Ben yagombaga guhemba uko byagenda kose. Yego. Ntago wazubwira Titi Brown ngo Tiger B. Ntago wazubwira Divine ngo Tiger B. Ariko se muri ya video bose ba Divine harimo n'abandi bantu. Baba ntago babonye. Harimo n'abandi bantu buriya. Birabintu byari byumweru byari birimo.
Nagari irangiye rigenze. Oye. Nagari irangiye. Ha, ubura nabantu. Nabantu. Rasamenye mbona. Kuba kaba vise afa fixe ni bose baze. Bura bamenye mbona. Ibintu bya ba big seno bi. Ibintu bya ba big seno bizi. Hari ari mu big seno. Yenda bwo bavantu batatu. Irabide. Nabonye mutse. Nabonye bazo. Ngabantu ngo biteguye kurega. Ndibaza rero aso ubutegara bivuga hiki? Tayiga kintu niba murega niba murega niba bamu munwe akamurega. Kuko bira bintu rega buriya gufata abantu ko yabaza amafaranga y'ikirasi. Noya. Kiko yabambuye. Yuko yabambuye. Erega ubone ntago ngo kuntu byatangiye. Yego. Aba ba telefone y'abakoga rabwa ati mwebwe muze muri video ya The Ben n'ukumufasha. No, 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 nyina harabuze muri piscine yego nibura batazishyura yego urumva none ubwo rero bahamagara ku mwana ko bati ngwino ufashe The Ben urumva ba ira za clip video yagombaga kuba imeze nka food twirimo abantu benshi cyane bambaye by'umwere urumva yego ubwo rero umuntu wese wumvaga yikaje gufasha The Ben ntiyumvaga ari kumufasha yumvaga ko atari kumuhorera byo kumufasha ngo rero abahanze ubu nguduhere aho ngaho banye kugatubwira ngo tujye kwafasha tuvaye nyako kugufasha eh nuko kugufasha iyo kugufasha uko ari umuntu ukorera ari umukapo kame yego yego azi imvune z'ibyo ukora yego ariko umuntu nakoze n'imizi kikuva kera azi n'imvune z'ibyo ukora wakavuga kisha yewe akazi kawe wakoze ndakaze n'imizi kiravuna ibyo wamurenda bizi yego ariko unyihangane kwa ko nge ndi umukene cyangwa se unukumfasha pe akirawe ndahangaha nk'agacumi akabyita nitike kugyango bitagaragara nkaha guhembe urumva none none nabandi banavuga ati akame mujye ningira kuri video ya The Ben jewe ntagakwaba ari kumufasha kamwe ari bodo kubite ndagatike ntaganyaho abana barashogoshe yego kwitike yabo kwitike yabo yego rwose barayitwika imyenda abana bajya kwa yangsi barakodesha bamwe y'imyeru ese ubundi se tunahere naho ngaho The Ben ntagari kuri calibre yo kuba yakodesha imyenda ijya muri video kuko no y'imyeru akodesha imyenda abana 1400 rwose oya ariko amafaranga bese man The Ben ni brand new barajye nabagatanga ku The Ben yarishyuye ariko utajyango yishyuye ziriya mbe bazose zakaragayemo none se yarabizi neza yuko abazamwishyuza batazayigaragara n'ubwo bwa mbere se wakumva ngo umuntu yaje muri clipe y'umuntu ariko ntayigaragara yawe agataba abantu yaramwata abantu kwanza n'abantu bari buhere bandi ese niba mureka none se baramuka bareze nza abantu bagiyeyo ariko ntabwo nabahize muri clipe ndababuye Wizebanga bagiye yo njewe muze wampeti muze wampeti wampeti twakoze inkuru yibya yarariya umudiasa bamwita this is Derek again yo yes yagiye yo ni nabagore be bane yagiye bakora na vloge Derek na mugore afite mwana abo bita ba denja bari bagiye yo abita ba denja bagiye yego bose urumva habara urumva ariko clip ya sote sinago barimo ntago barimo ntago barimo reka kamera yarabasimbutse aza umuntu editinga arafite ikibazo na kandi abana muri vloga bavuga ngo hango twaje hano ngo mukira ka cya debe urumva eh kombe nubona cyangwa wabona bari fashiri ya vloge batazi yuko nyuma ni arabumutse kuko murumva ngo bagiye bagenda urusoro aho bihanye boroga aho niyo nico kintu byabuza kigaragaza ko bahageze yego ariko bazahagera mu bucamanza baze ati debe babantu barageze simbizi ati se baje muri bibiyereka muri video do dera so ngewe umuntu uri kugaragara hano se Asanga ni batatu. Asanga twa bishyi. Ninde ntishyi. Ngaba se irange. Atera bintu byo ngo mirira ni irange. Irange. Ikibazo rero habuzura rega. Ninde uraregasa. Haregasa urarega. Nta shusho yawe igaragara muri video. Nicyo kibi cyo kujya muri video uri imbere. Niba. Video ni minota itatu bafashe ibintu by'amasaha atandatu. Ebana baragukata. Kandi no usanga The Ben atayiriwe hara kuri seti. Ahagera
akora utuntu twegende ushanga usanga bo yaganire nabo ngo gutya ari bakeye kandi ngo baje muri iki muri video ya debe ushyikira debe ari urubago dare ushyikira umuvandi kuko hari byigeze kuba uwaza gara wavuga ngo yaje ushyikira umuvandi oya byigeze kuba umuvandi umwe bita nyakso yego ari gikombe cyo muri city umuvandi umwe bita nyakso yego yigeze kujya muri clip video yo mu mere wo muri Kina Music bita Knowless babaje nyagusa tese Knowless mwarahuye yego ndavuga ati yewe na Knowless ntaho twigeze duhura nabonye babiteranya ariko nge Knowless nako nzi nge Knowless zaho nge nabifanya nzi kari filimi igiye gusoka irota ibanze kari ndimba de be ajye kubona bona harabanye mu ndimba atari kari ya de be mu de be zari na ba telefone yawo ngo mama ngo ngo ngidimba de berje gusoka ngo zizange zibaye mama ngidimba de ndina ngaba kondo mu vixen none nguraje bibone yaje kujya muri clip yego abana bari muri abana bari kuri abana bari kuri screen gutya bareba hana ari buhere yavuga ko afata amaso rya joro yarahana eba ari kwa de be frame pari frame yego isegonda kuri yego akanda avuga mutse kwa hadite ari buri ya munyu ngo wambaye akabanda buri ya ari njewe de bena kana uri ani wowe ukuna kubona kundi kwa mwenda munyu sako kwambura ngo uyu wapanda na sengo ni wowe ngo hari ya mubihu hatagaragara ngo ngo uyu nguyu ni tindinda mubona yego uyu ni divine kandi ndabona ababishye aba na ababyinye kandi aba nabishye buri ya mubona bira bihu mubona Megimbe. Cyangwa ngo nkubwe uzakora izina pete. Koko nk'umuntu bita Oya hari ibintu utari Nabonye mo Kevin Kade. Mhm. Baramwambuye se. Kevin Kade washaka. Mena kuba mwambuye. Kevin Kade washaka no kugira mu buntu. Eh. Birumvikana ari gusupporta. Erega hari ujye ikibazo ni kimwe. Ujye uzafasha umuntu uri bubimenye ko wamufasha. Yego. Eh. Uzi gufasha umuntu ntabimenye ko wamufasha. Hariya uko biri kose ibyo byose The Ben yamenye ko Titi yahageze ibyo byose ziko na baby yari kwanza taragaragayemo yagaragayemo kabisa okay hariya Titi arahari yego Kiza arahari ufite izina rye hejuru y'abafaro y'ibihumbi 30 baragaragaye none madana mwe Indirimbo mushaka kugaragara mu nizabaso muri utere ndurugo mwishuze waragaragaye mujye muri video ni wibona mujye kwishuza debe uko ibintu byigeze kumbaho ma byigeze kumbaho ariko kibyo bintu byakaye ngo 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 bari gusupportinga duheranga gusupportinga The Ben no kumusupportinga ya kumusupportinga eh byo batanze ari kumusupportinga none se The Ben bimene bimwe bya original The Ben yabuza so indirimbo urumva ari uko ahamagara abantu ati muze mu supportinga koko none se ari washyizeho umugozi ubu The Ben yahamagaye abantu bangana kuri ayishakira ibihu muri video abantu bibihu Ese biho wabyishyura abo gari? Ubu wakashyira ukishyura n'ibihu? Byaranyerera. Uzi ibintu byigeze kumba abantu umunsi umwe. Sega kubwira. Njewe bankoze ibi bintu. Kanye kuri seti bakankata. Oya The Ben yavuze ngo amakuru ari gutanga yavuze ati umuntu wagaragaye muri video yanjye mumunyereke mwishyura. Ati kuko byambabaza njewe. Yewe ari umuntu wagaragaye muri video. Wagaragaye muri video yanjye. Atishyu. Atishyu. Eh. asanga abagaragaye wese yabishyura byari hurero byari biri inyuma y'abagataba n'abaseriveri biyimo abamwe ni naba bamwe na ni nabakiri n'abantu n'amarangi kibaza umuntu ari kuvuga ati ari gutanga ibihumbi 500 ngo random muri se ari gutanga ibihumbi 500 random muri gutyo umuntu bagafomburanya akavuga ati umuntu ngo ari murewe muri comment yego za video yari ari kuvugiramo ibyo bintu cyangwa mu ndirimbo nisohoka yego sinigeze mbikurikira neza ngo bakore umuntu watanzaga comment keza ni barangiza 2500 yego yibaza kari barayatanze amafaranga aratashye abyo ndame kuri video byo byaragaragaye kuri video byo byaragaragaye yego ariko kuba yageze mu ntoki byo biragorana wizera ko umuntu bene telefone yamubwiye ko amafaranga yagoma kuyamuhereza ntabwo wizera ko agoma kumugeraho Dewa ya The Ben yerega amafaranga arayafite tutaragira ngo The Ben yabuze amafaranga habuze ngo The Ben nago yaguha hiti n'amafaranga
mafaranga de be najya ku mugore we gusa guko ikosa rimwe nanje namujyana kuko na mafaranga barayanganye kuko de bene bwoza gusanga ko naje gusanga bicere muyinga aho ndi kubona ndi kuba de bene we abanje aba yaba muri Ugo igisaba gukere cyakera. Ugo rero twemeye uko igisaba gukere cyakera. Eh oya. Igisaba cyo gusaba gukere ariko yakoraga se. Ntagakivatira kugakanugo. Ifatiranya cyatirana. Sandra kwishanga. Igisaba. Urumva nge urumva. Yego. Byagaragaye ko ngo gufasha The Ben. Ari kugufasha byanyabye. Ngo ni nko gufasha kamaro. Ghosting, ari ghosting. Kamara fata pankarite niba arafisha akayishira abakobwa bijana na 150. Yego. Bakaba ari we bishyura ntana babona abo bakobwa akahita yigera. Kandi yabye ngo kimwe cyakabije cy'abana baje mu kabari koko nabaje kureba aba hosting. Yego. Babaje kureba ibyo byana kamara yashyize kuri afisha. Ngo bose baje kureba kamara rero kavu. Ari ndashaho nibiza. Ariko none nabara wafi ngo none arayavovora kabiwe. Kongo abaje kugira gute kugufasha. Gusa kumusupporting. Ugiye bita ko supporting. Wadi na supporting yangai. Waro. Ibintu byarayindu. Ni supporting ni byo ndagusupporta. Ni supporting yangai. Ndagusupportinga mu mafara. Uramangai. Ureba? Eh. Aromba. Ibintu byeza kumba herega. Eh, gute se? Hari ndirembo. Ya papa cyangwe abantu bari bugera hangaba mbare baje kwireyo yitwa sana yego indirimbo papa cyangwe yaraduhamagaye sana sanara aya mu bigori yitwa mu bigori yego papa cyangwe yaraduhamagara avuga ati muze muri clip zanje rwose nk'umuntu dukeneye araduhamagara twihamagara na telefone ye ubwo turahagera yego sheban teka bafashe ntarimo ni yirimo mitutsi izindi zose nabaga ndaho hafi Ego Eva eh ni karagaho kamera giye nkajyaho ngaho Eva aho bavuze ati umurimo numva ndi bavuze ati ego aho bavuze ati hano hari abantu benshi cyane atakina abantu benshi cyane nkabariho njya Eva nirunda ahandi ahandi abandi batinye imbere abandi batinye imbere mu bivuzo ariho ndi kujya ngaraga imbere Reka kuri ugize nyamugenda mwimbere. Nk'intore. Nanda tuna n'umutajana ntangiye kugira no dufaraga duke duke. Yego. Najyageje no kugira abantu bo kuri clip mo muri bo kuri set mbagurira utuntu kugira ngo nibuke ko ari umuntu wabaguriye bamushyiremo neza nabure. Utagira ko ari ruswa n'abadere. Ntangira kugana nawe bita bayizi kati nabwani izi kati. Oscados no ikoze. Ngana nawe bita ba Oscados ngana Oscados rero umwe. Uza kuri sete ya papa cyangwa umukene ko papa cyangwa mbona yakwitishije ikintu cy'inyota bamutayemo ngo urutuntu bamitse tubaratwirenza n'abaje Aisha bose reka video izasohoka yego ndihiga ndi aya nakubonyemo wenda waciyemo none se reka nkubwire naciyemo nk'igihu ibaza Mbona nje na mbacaka kugaragara muri mugongo twaje ndabuze. Mbacaka kugaragara muri clip. Abantu basore bayireba. Mbacaka kugaragara muri clip nka kuri ya mitutsu yakagaragaye. Nakura muri kibakwire ugaragaye. Nakura muri kibakwire nagaragaye. Umustari. Kimubati bayireba kibakwire buri kanu na buri nguni kabisa. Nibyo mbamba mbabwira. Rero kujya kugaragara neza muri video itari yawe. Biragora na pe. Yego. Urebye neza. Ubu harwa uno so ari mu vixer uvuze ubyutse mu gitondo. Akavuga ngo ngiye gukora ufasha The Ben. Akaba yaratashye n'amafaranga Ibaho atanagaragaye. Aba yugutse iki? Ubwibikere byose nabonye byakoze mu vlog ni byagaragaye. Bindirije mu vlog. Bindirije mu vlog. Vlog se irebwa nabanga. Nago buri gice n'ubundi ngo vlog irebwa. Vlog se rinde wahire. Urumva waje muri clip ya video ya The Ben. Nitwamenye ko wageze. Urumva se ngo nikora. Ngwerekanye n'ibimenyetso. Ngariko yaratumanuye rero sasa. Ngo yaratumanuye ngwe hereru hana manura manura abashyize utuvuroge twose hara kuri set bakabishyiraho mbere utwongutwa yaratumanuye ngivugira kumumanura ariko uvugura ashaka gusa urashaka gusa urashaka kwerekana habari yo kuri set clip original itarasohoka ko yaratumana nyine ibaza ko nyine ibyo bintu ubundi mu busanzwe abahanzi bari kuri set baba bafite umuntu bishinzwe areba abantu bazamura amatelefone cyangwa abantu telefone bakayashyira ku mpande kubera ko baba babishyuye unaso kumva ukumva se ngo wajya kuri clip ngo ya 151 155 asigushaka kubivuga neza nk'abantu
Murango. Bari ba fifi. Ni 151. Bakora iki? Bakora iki? Ntacyo nzi. Ntacyo nzi nako ndabimenye. Ushobora ko bagira inyama. Bafite busheri nyabugo. Bagura ba views. Bitakuno bafite agashinga ko bagura views ndagasingura. La rero. Yego. Inkuru ya The Ben yo umuco twayishyiraho nuko. Abo yishyuye. Kuko kamwe The Ben ntago yakushyira titi ngo ntamwishyure. Yego. Ntago yazana ba divine na genge. Nuko bari kubufasha ariko ntagari muriwe. Ntago wavuga ngo ngari muri gufasha ngo nguzane titi ngara gufasha. Yego. Titi bamaze kumumenya ariko nari ndyarya nk'ibyo. Yego. None barora abo bana batagaragayemo nanje nkigice The Ben azana indirimba yishyire hari. Ati ni wibona uzenkwishyura. Nabonye nuja kumbwa abari mu ndirimbo narabishyuye nuja kumbwa nguri yangu ufite ngingweto zo mukara irabutazamba ngo nibisuko ngo hivi na no ayo namaranje ayo namaranje ibyo bintu nako bitkora sasa yewe gatugende muri nuza gatugende muri siporo yake muri siporo aseno aseno uyari uya ndiye mu buzima busanzwe mu mibereho myiza kuko era amakuru aye na makuru yo kudatabakira mibi sate byose amakuru ya siporo aseno muri siporo aseno uyari uya ngiye banyita gutya iyo nakiraga mu bagatano yego mfite umupira nagukupita umupira ukagenda uvuza ubuhuha uruka ndumukino rwatangira kandi bagasanga kibugisha gutya so yego sasa rero reka twikoze mu mukino w'amagare Rwanda rw'imikino abantu ubukene burabishe kwagira jabu toyi mwitundiye jabu toyi yarabere gata ngira ko cyane kubitira ishusho y'umuntu yari kuri ku kinyamakuru kirenze yego kinyamakuru wakita igihe yego ebantu wari kwerekana uburyo rwose ngo abakinnyi ngo babatwara amagare rwose ngo babayeho umubare ngavuze uburyo abakinnyi batwara amagare babayeho iyo batetse sibafite ibikombe nyine urumva ntago ferosi ntago yabamenye inzu babamo sibyo bikombe byakwinjira ntago randiro arebe iby'ibikombe inzu baba muzi igikombe cyishyura inzu umwana asaze igikombe ntabwira yuko ibaze ko bakita igikombe bambaye mayo sina firigo bakita igikombe ukibwira umuturage ko ari igikombe ngo atwaye igikombe avuga ati nari ntibiyo baguha n'agateremu n'agakoma kandagashira sina bibiri byibuze ngo ujyohereze amagakoma koko none se ubungubu abantu bambaye mayo jone urambwiye yuko no mu mukene bambaye mayo ubukene bwarabambaye bambaye mayo jone yego ubukene nabwo bwari buri kubareba ukungu shango bwarabambaye ivumbi riratunga ubu bari gukora iki si ubungubu bimeze bite ngo abenshi bari kwitundira udutafari ngo bayobotse akabigatsuka mwakeza amatafari umuntu watwaye wagiye muri turu di Rwanda ngo bayobotse akabumba I'm going to go to the house. Bona kwa twari gare ngubu wa mbere ngo uje mu buvumbyi ngo bya. Ubu sari kubumba. Uri mu matafari. Bakana yatunda wewe. Koko. Ngo amafaranga yose. Ngo babaye batari. Sina company. Si company. Ngo uvuga ari company. Transport. Uvuga ari company ya Rokiriza. Umvuga ari company ya Rokiriza nyine abo kubera ko kugira ngo babamaze. Bamamaze company y'amatafari. Yego. Niko binjemo bavuga. Bari yakiye ubu ngubu rwose basigaye bavuga ati uriya munara w'amatafari uri kubona hariya ni yewe wahubatse banyita rero ya Joseph bitangira hariya rero ya nawe arimo mu byanze oya ubona abonye ngo yitwa Mugisha Moyize se urase nawe twari gare mani kangu ikintu cyo nababwana iki ntago umuntu yafite ibiceri biyobekana yego n'uriya munara uri kuvuga ibibazo byabo ntakubeshye ntayafite bose uragira amafaranga wenda ngiye nshobora kubabeshya kubera ko nabyibushye urabona n'ibere ryaraje nkabisobanura nkababwira ko nyafite bakabona
nubwo ntayafite. Yego. Urumva? Yego, njye gutubwira turabizi. None, njyewe nkibaza. Umuntu agira gutya agaba yarakoze agatwara igikombe ari uwa mbere mu ibyo bintu akora. Akora mu mbono bicye. Akora mu bicye. Ndagaye kitegererezo ngo tuzabamunyisha ngo ibiki ibaze yuko nanjye munsigangira ubwo ubu ngubu ndabwo kubera ko ari abantu benshi bamaze kutugira icyitegererezo kubera ko ari abantu benshi bashobora basigaye bamfata nk'icyitegererezo nanakenenye nshobora gusubira ibaze ko umuntu ari umuntu ushaka kubimbwa kugira ngo nawe setse agire ibice oya ndamu seriye mu kanya ngikugara n'umwana umfana yego ejo nakire nimero y'umuntu wo muri Canada arambwa ati sha mama wanjye aragukunda yego urumva yego ibantu aranambwiye ati mane bazaduhanuza uduha amafaranga bazaduha invitation mane uwo muntu yavuze ati bazaduha invitation mane tuze muri Canada gusa harakana yarambitsemo vuga twumve muri Canada Nagu isukumba. Na ugiye kuwanga the bendire. Nagu isukumba. Ndakumbishije. Ariko na ugiye kuwa nakumbishije. Na muri coding. Naho naro. Akano ndi kuwa mbije na muse nyaka kwa. Ugiye kuwanga the bendire. Ugiye kuwanga uyo kwitukambwira. Ugiye kuwanga the bendire. Umuntu arakubwira ngo ngwino ukikire. Ntumva ngo gushyigenya kugushyigikira. We yarambwiye ngo azade invitation. Invitation. Tuze muri Canada. Igihembo cyawe urakibonye. Nje kuhagira nico gihembo. Erewa kwajya nico gihembo. Oh yirwanda garakyo. No kuhareba, no kuhareba. Ukatagarukira mu Rwanda. Ukatagarukira. Gusa ari ku mufa andanza waza ati nuko bimfasha byo kumfasha. Cyangwa uzambwira ati nje nanjye njye gufasha. Natike ngiye invitation higatike. Ubona ko ari invitation. Ugashaka ke ibazo bwo ni nanjye mpaye invitation muri Canada. Ukambanga ubishakire te. Subuna baguhaye invitation sibaye printing ama inoza muri. Oya invitation iyi muri city concept sibaye. Oya invitation muri bira bihugu ituma uhagera. Ugaragaza ko ari impamvu ifatika itumye uza nyine. Kuko ushobora kugura invitation. Ku buryo oya abayigura. Nabayigura umuntu agutumira mu gikorwa runaka. Nyine ku buryo wabwira nyine ukaba wamwishyura amafaranga kujya gutumira. Ni easy way. Easy way. Yego. Ubucyaje ariko nyine uba ari uburyo bugaragaza nyine. Ugaragaza ko nyine gese ubundi ko ndi gusobanura ibintu byo mu Canada. Umere ndamushimiye nabushimiye yatwitaye aravuga ati ko biri kose. Yavuze ngo mama wanjye arabakunda. Yego. Yego. Ndanje rero ndamukunda pe. Uko umune wa mama. Kunde wa mama byataye. Nje nabimubwiye ngene njewe. Nje ntago uri Canada ngo nkunde nkwanga. Ubona abamfite iki? Tinaone twaje iki? Nje kwanga abantu bari muri Canada. Ndanga umuntu muri Canada. Yaba yaramuze iki? Yaba yaramuze iki? Turagabana. Guke mwanga. Ese we. Mwabaye mu. Urakoze. Ari nawe rero. Urakoze. Haguru kubivuge. So, bibaye. Ikina. Garagaze uri we. Umveyo. Bayo igaragaze. Pididi we. Kuko baba kubonye baba. Ngo bayo, ubu kurashukana ngo bayo. Ngo bawishe. Igaragaze, igaragaze. Ngo reka ngo ntagari. Uza barara bakubonye bakagupfumura. Mbuta bayaryamanye. Ereva. Abana bose bahunga. Ni ikintu nyine nakora ni kimwe. Inama nabajyana njye nyigira mana. Yego. Ishopizi nta bicere birimo. Nubibona byibuze ukabona nk'ibumbi sensa. Ejo hari umupere dukora na mana iwangiriye inama. Yangiriye inama numva hano Kigali kuhubaka inzu sinabishobora. Yego. Ariko yangiriye inama numva kuyubaka iwacu mu Ruhango bya. Yakunda. Yego. Rero udufaranga dukiya mubonye ni mujye mu bibina. Kwa amafaranga y'abasani mana. Azani nk'ayuburayi igihe kiraza bakagukunda ikindi bakakwanga bakakanya cyabitama baramwe usije tukaga dufite badushinje uburozi usije tukaga bakomeje usije tukaga ashatse kugwanga ngo mureke kubambuye beza cyane ngo mutwandikishe the bell uretse kwanga ndi mwiza cyane wese ritot ye yiri komeje ikomeje gutuma abakobwa banyimba muta ibikombe ngo byateguwe ibikombe byateguwe uretse concept igoze byateguwe ndakubwiye ngo wawe ngo ufate igikombe Nawe numvise abantu nahigitse muri nuza mu bwiza nahingira mu bwoba vuba bwa kiri busa so rero abantu badukunda ni mutewe kandi mudukunda yego bye ciao